Κάνει και έχουν ένα φρανσίσι κόψανες γε. Ρέρο του ικαρτσί του αγγεζάχω αμακρού μαχιάχια. Να αμακρού έγινε να γίνει ταγκαζό για μανότα η βιζάμιου για τα σώτσι μόση. Μου κόμμα εγώ νι για ταγκαζό που μου γραγκαρώνει και όχι εγώ γεσίνζω γεντζόζι. Να είναι η βιζάμινη πιτανέσα. Η καβέα έχει ζεχάκρα καρέρα μανότα νιεσίου άκος βιζάμιου για τα σώτσι μου ακόμα σούρι. Amashuri yisumbuye mu cyiciro rusange no mu mashuri asoza amashuri abanza mu wa gatandatu akaba ariyo amanota yashyizwe ahagaragara mu kanya gashize rwose mu ma saa tanu niho amanota yashyizwe ku mugaragaro tukaba tugiye kurebera rero uburyo hamwe tuza kuyareba abantu barareba bakoresha ubuhe buryo kugira ngo bamenye amanota abana baba bagize cyangwa abana bamenye amanota bagize hari uburyo rero bugera kuri bubiri tugiye gukoresha umva amanota yo mu wa gatatu no mu wa gatandatu primary tugiye kureba turareba mu buryo bubiri hari uburyo gukoresha mashini hari uburyo gukoresha telefoni wakoresha murandasi cyangwa interineti hari n'uburyo bwo gukoresha ESCD uburyo urebamo ukareba ukoresheje inyenyeri cyangwa uburyo bwa mesaje reka tubwite uburyo bwa mesaje kuko nibwo buri gukoreshwa uburyo bwo gukoresha katushi yawe cyangwa telefoni yawe ntoya ukandika SMS ukayohereza ubundi ukabona amanota y'umwana wawe cyangwa amanota yawe bitewe niba ari wowe wakoze ikizamini cya leta turabireba rero muri ubu buryo bukurikira reka mbere ku buryo tugiye kubikoramo hari uburyo twari dusanzwe dukoresha tukajya kuri website isanzwe ari muri kureba hano stms.gov.rw ukinjiramo warangiza hano hejuru handitse username na password ahangaha ntabwo ariho uri burebere ahangaha waba ugiye kubireba ari uko uri umuyobozi w'ikigo ukareba ikigo cyawe amanota abanyeshuri lisite urutonde rw'abanyeshuri bawe bose babonye ahangaha ntabwo rero uri bukeneye izo niyo password ntabwo uri bukeneye ahubwo wowe niyo uza uraza hano hasi handitse national exam services ibizamini bya leta wakirike ubuzima twari dusanzwe tubukoramo urabona ko kuri sdms.gov.rw ntabwo uri gukora ubu ngubu hari harimo akantu hano hagati kanditseho result check result ariko urabona ko nta karimo hano hagati kuri iyi link rero basa naho nesa yabitandukanye kugira ngo system server itaza kuba overloaded yabitandukanya ishyiraho link yashyizeho link ya iri bukoreshwe muri primary ishyiraho na link iri bukoreshwe muri secondary nibwo babitandukanye ariko ubundi bisanzwe ari bimwe hari igihe uzafungura ino sdms ugasanga iyo check result irimo hano ariko uburyo kugira ngo boroshye ko abantu bataza kurwanira kuri seriveri kuri link bakoresha link imwe babyoroheje bafata primary bashyiraho link yayo na secondary bashyiraho link yayo reka rero turere duhereye kuri link imwe ya primary yenda ufite umwana wiga muri primary usaza hano handitse primary uraza hano hejuru wandikemo iyi link ngiye kukwereka primary.sdms.gov.rw ukimara kwandika iyi link ugakanda kuri iyo ukanda kuri gov.rw cyangwa umuntu akayigwa ku buryo bwa ntuza ku buryo bwa whatsapp urahita ugera nk'ahangaha ahangaha ni igihe dukoresheje iki dukoresha imashini ihita yifunguka bimeze gutya nurangiza kugera ahangaha urahita ukurikira hano handitse national exam services nk'uko bisanzwe wakirike hahita haza ka kandi noneho ka kantu kacu tuzahita tukabonamo check result bivuga ngo hano ni kuri primary ariko iyi link kuri machine ushobora no kuyikoresha no muri secondary nta kibazo tukiga kuri check result tugize turi dukirikeho kimwe ni uko uri buze ukaba wakoresha iyi link iri hano iyi yanditseho secondary.sdms.gov.rw iyi nayo yagufasha rwose kugera hariya hantu nk'uko muri kubireba naho tubakwibitse twahita tugerayo ni amalinki abiri hafi ari buhuze ariko iya tuzaza kureba niba ari itandukaniro riri hagati yo kugira ngo ufite link ya secondary ushobora kureba ibyo muri primary cyangwa ufite iyo muri primary wareba ibyo muri secondary tukakirika kuri check result mu gihe kiri kurodinga hano dukirika kuri check result muri primary turebe ngo turashyiramo amanota gute aha ni igihe twakoresha uburyo bwa online tubanza tuba aribwo tureba uza noneho ushyiremo ikirahure n'ahantu ndetse primary level ugiyemo index number ya primary for example tugiyemo code y'umwana runaka biga muri primary then p ubanza izi mibare ukabanza ukareba ko ariyo ni imibare itandatu
itandatu ibiri ibiri makumyabiri na kabiri ukareba ko ari imibare itandatu, nibura ari itanu ntabwo iba yuzuye. Ubanza wuzuze iyo mibare, rwaba harimo nka zeru imbere y'umubare, ukandikamo index number cyangwa kode umwana yakoreyeho, warangiza kode yenda tukavuga ko bafite kode ya zeru mirongo ingahe, warangiza ukavuga iyi ni kode igizwe n'imibare itatu nyuma ya PR, warangiza gushyira imibare itatu ugashyiraho umwaka uyakozemo makumyabiri na kabiri makumyabiri makumyabiri na kane yakoze mu wundi mwaka makumyabiri na kangahe, uyu mwaka rero ni makumyabiri na kane yakozemo, tugahita tukakika ndetse geti rizati. Iyi kode ya primeri urahita ubona ko izi nyereka amanota umwana yagize rwose uhita ubibona mu buryo bworoshye. Uyu ni uburyo bwa mbere turebye dukoresheje kode muri primeri, ihita ikwereka ko arimo muri primeri. Reka rero dukoreshe ino kode yo muri primeri turebe dukoresheje linki yo muri segonderi turebe ko yatwiga yakora. Ninyikamo nkashyiramo ya kode y'umwana yamaze kureba muri primeri, reka turebe muri segonderi ko hano muri segonderi nayo itwereka amanota. Niyo itwereka iyo linki ziraba ari zimwe, iyo wakoresha yose yaba segonderi yaba oke. Urabona ko niyo itweretse ndabona ari zimwe rwose, amakuru ni amwe, murahita mubibona ko ari amwe muri segonderi na primary. Dusubiye inyuma, reka nsubire inyuma nongeye nshyiremo undi naho bagiye bamwohereza dukorere wenda nk'undi hote wo muri segonderi. Noneho dukoresha linki yo muri primary ya primary dushyiremo. Ni uko bitandukanye kugira ngo abantu babashe kuza gusesenga ariko undi ni zimwe, wagira ngo wenda woroshye ibintu bya overloading bya system kugira ngo utabasha kunanirwa ikananirwa kubasubiza, bakabitandukanya ariko ubundi ni imwe. Aha ngaha muri primary tugiye gushyiramo kode ya seconde turebe icyo bitanga, turebe orevo olc naho ni imibare itandatu, none inyuma ni imibare itatu y'umunyeshuri, turebe yenda 00 ubanza turangira dushyireho umwaka yakozemo. None dusanga tutangiye tugire geti rizati dukoreshe linki ya primeri, naho urabona ko duhaye amakuru nka ya yandi rwose. Ni ukuvuga ngo linki ya primary barebera bacamo ukareba secondary. Urabona ko hano ndebe umuntu wo muri orevo nkoresha linki ya primary, mushobora no kurebera ugakoresha linki ya secondary ya sinasiri ayikoresha andi yabo muri primary. Ni ukuvuga ngo zino linki uko ari ebyiri zirakora, uze kureba muri description urasangamo ayo marinki twashyizemo kugira ngo ubashe kuba wabasha kubona result z'umwana wawe cyangwa nawe wareba amanota wagize ukareba naho bakohereje. Ni uburyo turimo tubirebamo kureba amanota wagize naho bakohereje ku kigo bakoherejeho, niyo turi kubireba dukoresheje link ebyiri. Ubwo ni uburyo twarimo dukoresheje interineti na mashini. None ni gute twakoresha telefoni? Nzamura telefoni turebe ngo tudakoresheje mashini tugakoresha telefoni byagenda bite. Dukoresheje telefoni tugakoresha telefoni, nawe ushobora kuyikoresha mu buryo bubiri. Nakubwiye ko ushobora kuyikoresha uri kuri interineti cyangwa ukayikoresha uri kuri iki udakoresha interineti ugakoresha ESCD. Reka twinjire kuri telefoni, njye kuri telefoni turebe, fungure telefoni yanjye ninjiremo kuri telefoni, nigiye kuri telefoni kamwana, nigiye kuri telefoni kani, ninjiye kuri telefoni nkuko bisanzwe muri kubireba ko ni nkuko ukoresha telefoni. Icya mbere muri telefone yanjye ndakoresha browser, ninjiye muri browser. Urugero ngiye kubereka nkuko waba ukoresha telefone yawe ugakora nk'ibi twakoraga ku mashini. Winjiye kuri browser, hano hejuru twandikemo primary sdms.gov.rw. Tujye muri primary twinjemo yo kuri primary, tuze kuri iyi linki tuyisacinze, murabona ko tuyisacinze, tutegereze tuyisacinge primary ize ifunguka kuri telefone yacu kimwe n'uko twayikoresha tugakoresha secondary. Hatarara kuri primary urabona ko ifungutse kuri telefone.
biraterwa na network ufite. Iyo ufite network nkeya ntabwo wenda zamara inka ubasha kuyaga accessinga. Umuntu ufite network nyinshi aba yabasha kuhita yahagera mbere, ariko turabikora birakunda no kuri primary. Noneho naho ushobora tubaye tuzana hasi nanditse national exam, national exam tuba kirike ahita yazana check result. Tubona ko hazanemo akantu ka check result hano akandeho. Noneho nusizemo index number nkuko twarimo tuyuzamo turi hano ku mashini. Ubu ni uburyo bwo kuri telefoni twakoresha kugira ngo tubashe kubona amanota y'umwana dukoresheje naho net, dukoresheje naho system. Nuko twahita dushyiramo index number naho tukabasha kubona amanota y'umwana nkuko twayabonye hano, nkuko twayabonye turi hano muri kuri secondary na primary. Naho wahita uyabona nkuko turimo tubireba hano rwose. Ugahita winjizamo ya kode y'umunyeshuri nkuko muri kuyireba hano rwose. Ugahita ushyiramo ya kode y'umunyeshuri nawe ugahita ushyiramo wenda dukoreshe primary, primary reka dukoreshe secondary turebe tubibona nkuko twabona ku mashini. Arangiza tugashyiraho 002 umwaka tukareba ko tubona geti zati. Aha ni kugiye kuri telefoni, kuri telefoni urahita uyibona naho rwose bihita biza nkuko. Urabona tubona ko gukoresha kode ya primary na secondary wanjije mu secondary ugashyiraho dot sms dot gov dot rwa na hano na ugashyiraho primary dot sms dot gov birahura byose ni kimwe, birakwereka amanota y'umunyeshuri wawe cyangwa amanota y'umwana wawe bitewe n'ako wagize. Nubwo buryo turimo turebamo amanota y'umwana yagize yagize ntabwo turimo tureba amanota y'umwana yagize dukoresheje telefoni mu buryo butanzwe. Noneho ubundi buryo tudakoresheje uburyo bwa interineti tukajya kuri telefoni yacu dushobora gukoresha ubundi buryo bwo tudakoresha tudafite bandos, tudakeneye bandos dushobora kuza tukajya kuri es tukadiyaringa tugashaka dukoreshe. Dushobora gukoresha uburyo bwa SMS, reka uburyo bwo gukoresha SMS isanzwe ukajya muri message yawe, muri kujya muri message yawe ariko ukamenya ko ugomba kuba ufiteho nibura amafaranga ijana ukandika message, ukandika message aho wandikira ukaza kohereza no gusendinga message kuri 184 niyo uri gusendinga message. Ukasendinga mesaje ku 84 warangiza hano ugatayipinga muri meseji. Meseji urandikamo iki? Urandikamo niba ari P6 arangije amashuri ya primeri urandikamo P6 ushyireho kode y'umwana, kode y'umwana ushyiremo kode y'umwana nurangiza gushyiraho kode y'umwana ushyireho kode y'umwana yakoreyeho yose ko yuzuzagamo handura ariko ubanje ijambo P6 wohereza iyo mesaje na kode y'umwana kuri 84 birahita baguha mesaje kwerekana aho yatsinze amanota agira n'uko yatsinze nkuko twabonaga kuri dukoresha interineti ugahita ubona amanota yagize ukoresheje kode. Nugira send this sms urasendinga ino mesaje, nyuma yo kuyisendinga bakubwire ngo iyi mesaje iragutuma ucagingwa amafaranga. Ugomba nibura kuri telefoni ugomba kuba ufiteho amafaranga nibura ijana, ufite ijana igice cy'ijana kuri telefoni yawe bahita kigenda kuri balance ku mayinite gihita kigenda bakaguha mesaje kugira ngo bakohereke amanota wagize. Ni uburyo uri gukoresha usendinga mesaje ukoresheje telefoni, ni uburyo buroroshye. Ni aha ni igihe twari dukoresha muri primeri, noneho ukoresheje muri segonderi, ukoresheje segonderi
gukoresha secondaire ho ntago ubanza iki, ntago ubanza, ntago ukoresha secondaire ntubanza. Nanone naho urohereza ijambo, urohereza ku 84, send to 84. None iyo message banditse urabanza noneho kubanza P6, urabanza S gatatu ushyireho kode y'umunyeshuri wawe cyangwa yawe ugiye kugira wandike kode yiwe, nurangiza yose uko imeze n'umwaka yakozemo bagize sendinge nk'uko twabibonye muri P. Iyo usendinze bakubaza na none naho bakaguca amafaranga bitewe n'uko ubusha n'amafaranga ufite kuri telefoni, bakabasha guhita bakwereka igihe amanota wagize niba waratsinze cyangwa waratsinzwe, bagahita bakwereka. Ubu ni uburyo bubitwayemo tureba bwo kureba amanota y'ikizamini cya Leta. Ubu ariko tukabireba ku munyeshuri twakoresha SMS isanzwe cyangwa twakoresha uburyo bwa murandasi bwa interineti. Murakoze, murakare mu Rwanda, mwari kumwe na Francis Xavier. Wifuza icyo niba kora subscribe kuri Umenya CCTV, kora share, kora comment, tujyane umunsi ku munsi tubashe kubasha kugira ibyo tunguka, tubashe kumenya amakuru atandukanye. Nkwibutsa yuko ushaka kureba amanota y'ikigo cyose ugomba kwinjira muri sisiteme yawe hano kuri username na password. Ni wowe icyo gihe bizasaba ko ufite uburenganzira, uri umuyobozi w'ikigo cyangwa umukono w'ikigo cyangwa umwanditsi w'ikigo, kugira ngo ubashe kubona amanota, ukinjiramo ukareba urutonde rw'ikigo cyawo cyose muri tronc commun uko amanota yagenze. Murakoze rero, mukama kora share, kora comment, kora like, kora subscribe kuri Umenya CCTV, tujyane umunsi ku munsi ubashe kudutera inkunga mu biganiro tugeze tubagezaho. Murakoze, murakarama, ari kumwe na Francis Uvuzi yanihirwe.